utazi mabuja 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 subira mu gikari wanjye kugisa kikigo rira babarira amarambwe ngo ntihazagira umuhungu njya hejuru niyo mpamvu nge kamarisa ntabaho nafitisha cyakuruhanye reka nkubwire ngiye gitifu kimomo ngambe ngiye kukwereka ikintu ndi serious ngiye kujya ndishi fimoko mbandoga kwa butogo kuva naba niwe mwiyamagambo kandi ngo ngana gutya zambere umugore urakoze cyane mukobwa mwiza shareka nkubwire rero uru Rwanda sinzi impamvu udakunda kurugenda kandi rumeze neza ariko ubundi wari wagera mu biru wari wabona karisimbi ngo ubone nyungu ubone ibyiza bitatse uru Rwanda uzi kugera hari yarwo mu mutaru urebe mu kenya hakuri uru Rwanda rurateye ariko uzi ko wagira ngo u Rwanda urimumbwira ni nka Kongo u Rwanda surumbamo none surarugenda nimba urugendo uzihe uko utavuze se mu Kagera hariya mu majyepfo ahantu ujya ukabona ingwe uzahagesha kandi rutaje kimomo nta hantu ntazi uzi ko nzi no kwibere rya bigogo rebera rya bigogo ubwo se uzi none kuruta ku ahantu kuruta rwa Kamegera no habaga imegera nyinshi ariko genda kimomo ariko ubundi wazagiye kwiga ikarita y'u Rwanda ukiga iki urutare rwa Kamegera se hapfaga imegera Kamegera reka nkubwire ko ngoma ya Sekarongoro ye. Yari umwami witondaga cyane nuko rero uri akamegeri bamukarangiye ku rutare rwa Kamegeri ni nawe wari wasabye umwami urabyumva ariko urabyumva ngo bacanire urutare noneho bashyiraho umuntu w'umugome noneho yari azi kugwa bari gushyiraho abantu b'abagome ntamenye yuko umwami aramwumva ati Kamegeri turi umugome arangije abari wari karanga uzinkuru yo muri Bibiliya ya yandi umurodokari ngo yari yagiye urugo rwo kubambwaho noneho uwo bari kubamba ahubwo baramutambagiza nuko Kamegeri byamugendekeye ko nanjye nza kuba umwami yari umugome Kamegeri ahubwo reka mubwire hanyuma nkubwire ibyiza bitatse u Rwanda nibagira ko kubwira ikindi kiremwa wabo rero nujya muri ayo mateka uraza gutuma nakubwira ikindi kandi ngakimbwire kimbwire nanjye Hase kumbona wari wanambaye neza wajya ngo byonje ku hano niteguye igitunguru cya kindi gifite umubyimba nk'uwa gitari urabyumva hano mu kanya haratengerana kwaki munsi nda propose kandi ndashaka kubyikorera kari akavuyo kanya ari ngiye umuntu atere rivi mugashaka kuhitamo mu mwiro bya narabavumbuye shago wa Wese ubundi nago wagiye kuri stati yanjye ukaba ugiye kunyiga. Wafye ngo bwa mwiza. Nje kugutumira none nago ngiye kugupora. Oya, reka nkubwire ngiye mfite karira, karira. Karira umwe warize agaciri masha. Kare, none se karira wamugereranya na Elizabeth Queen Elizabeth. Wamugereranya. Sha wamugore washora kuba ari nyirasongereza. Oya ntabwo wafite umukobwa mwiza. Wese wafite umukobwa mwiza. Uretse gato. Ngenda buke. Sinzi ko nje kugutumira. Ari kugira unagenda ubarenda. Nje kugutumira kubera ko ushaka kuvumba izo wengero. Uno munsi ni mugoroba. Wowe. Ceceka. Umunsi ni mugoroba saa kumi zuzuye. Shaka uze kugera iwanjye. Ubu nciye ahangaha ngiye no mu mujyi. Nciye mu mujyi gushaka impeta nziza yagiye azabo ahantu bandangiye ngo Urapropose uyu munsi saa kumi uyu munsi ufite umukobwa wowe kandi noneho impamvu ushaka no yaratwemesheje ntabwo uruzi ariko se reka nkubwire oya uraza ndaza njyewe ariko gira ugende rwose urimo urangiriza niba ufite umukobwa mwiza se uvuze ko ufite umukobwa mwiza cyane ariko utaruta uwanjye ese uwo wawe ni uko na telefone yanjye yazimye mba nkweretse amafaranga wanjye yitwa Mutobozwa Rutoki sawa rero tuzabireba ugeri wanjye uraza kubireba saa kumi zuzuye ubu ngiye kujya mu mujyi kuko ndashaka kwihutisha ubuhungu bumeze nka mwarigena na zashido kwa mujyanye kandi nkubirane n'iyi korona rega bavanye ibintu by'ibirori ngo byo gusa haratomboye cyako zawasha uvuze jambo sawasha genda nze saa kumi ariko wanabaye neza shaka
Ariko mfite n'ikibazo.
kibazo kiyese mukunze ngiyama n'icyo cyanje twiganye yamamagaye nijoro ambwira ko arwaye ari kwa muganga kandi agiye kujya kubaga yo kandi ninge ngomba kuba mpari nta wundi muntu muri yego wamyigira neza mutima wawe rwose ndawuzi icyo cyatumye nguhitamo kune nubwo bibi ntabwo nashaka kugenda ariko nyine nakundishije ngomba kubikora umwana n'icyo ategereje Chandumva mbabaje nyine ubusanzwe herekeje Sheri. Oya, ntagari ngombwa ngiye gusohoka hano mfata moto nihute kugira ngo ngereyo. Nibyo. Kugira uko bimeze. Nibyo ugenda utabara undi mwana. Ubwo nyine urashaka umunsi uza tuyimena amazi. Urakoze cyane. Reka muherekeze. Hanyuma mfata akamoto. Urakoze mama. Ariko urakoze uyu munsi ntabwo nzawibagira. Nanjye ntabwo nzawibagira. Urakoze n'ukuri. Kigoryi mana yanjye ahubwo se mbere uko anyambika impeta azi naho bayambika koko n'imbaraka se nyisa n'imbaraka igihumbi yabaza aho maze kuzambarira gusa ahubwo arekanye kure mungishe nashe bataza kukimbona akambaza aho nagikuye nde nawe ngo ngiye kwa muganga se gukora iki ntanararwa ubonaga ko namwitayeho we mbega ubwoko Bro hano ara akayaga reka dufata akayaga tumwe twishime. Okay rekera. Ese impamvu nahamagara abantu n'abataraza bagiye kuzuza ubucano bahamagara. Ese bro hari ikibazo yetse tukicarira hano. Ndi mu bicanze. Ntacyo bro nandi ubujyano hara. Kuzima. None si impamvu ni iyi. Inde sushi ya ku bro nawe rwose wimuvuga. Impamvu inde suze ngo impamvu ibyo se nibiki muri. Bro urashaka gupropose. Mbabwire rwose. Ni mwonyumve rwose. Twikije kuri wapi?
Bitewe n'umujinya afite njye kuri nyine mwihanganire nyihereke kanwerekeze.